dukomeje kubasuhuza tubifuriza kugubwa neza inshuti zakadasohoka mu duteze amatwi aho muherereye mu bice bitandukanye tugarutse tuzanye amakuru mashya amakuru agiye kwibanda ku ntambara karundura intambara ikomeye yongeye guca ibintu hagati y'inyeshyamba z'umutwe wa mu makumyab gatatu ndetse n'igisirikare cya congo frdc amabombe yongeye guca ibintu teritwari ya rucuru urugamba rwa shyushye amabunda arimo arasukwa indege z'igisirikare cya kongo frdc zirimo kogoga ikirere zinyanyagiza amabombe m makumab gatatu ubu tuvugana cumi nicyenda bishwe barimo koroneli mana iraguha edu walid wari usanzwe akuriye ibirindiro bya emu makumyabiri na gatatu turanakubwira ukuntu perezida wa leta zunze umwe zaamerika jo byideni arimo gushinjwa kugira uruhare mu gitero gikomeye cyane igitero cyagabwe ku wahoze ari perezida wa leta zunze umwe zaamerika donald trump amakuru dufite niuko ku munsi w'ejo kuwa gatandatu tariki cumi n'eshatu z'uku kwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ubwo Donald donatiturampu yari mu gikorwa cyo kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu yaje kugabwaho igitero gikomeye cyane ni igitero cyasize bamurashe ugutwi abamurashe babiri bahasiga ubuzima abaturage babiri nabo bahasiga ubuzima turakubwira aho iki gitero cyabereye turakubwira aho cyakorewe n'abagikoze by'umwihariko raza no gukomereza kuri raporo y'imuguke z'umuryango w'abibumbye zongeye gushinza u rwanda n'ubugande gushyigikira inyeshyamba z'umutwe wa mu makumyabgatatu muri iyi raporo hari paje igaragara ko ngoingabo z'u rwanda ziruta abarwanyi b'umutwe wa mu mkumabgatatu bari ku butaka bwa repubulika y'iharanira demokarasi ya congo turanakubwira ukuntu muri teritwari ya masisi ibice bitandukanye birimo kuvugamo amabombe turakubwira ukuntu intambara ya M23 ndetse na e frdc ishobora kuba intambara y'akarere kose ka y'uburasira y'uburasirazuba ese ibi bizaturuka he ibihugu bimwe byiciyemo amakipe wowe icyo nkusaba nukureba munsi ya videwo ubundi ukaniza umwanya nka kudondoshorera nka imatatura nka kugira byinshi kuri ibi bibombe bizindutse bica ibintu hano muri territoire ya Masisi mu ntara ya Kivu ya Majyaruguru nimba rubwa mbere udukurikiye irebere munsi ya video ukande subscribe ubundi aya makuru nyakuma kunukanire nkubwire byinshi mu mirwano ikomeye imirwano karundura yongeye guca ibintu hagati ya M23 ndetse n'igisirikare cya Congo FRDC biteye ubwoba ibintu byahinduye isura inambara yongeye guca ibintu inambara yatangiye mu isaha ya mu gitondo guhera i cyenda zo mu rukerera rwo kuri iki cyumweru tariki cumi n'enye z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi bbkumyabiri na kane urugamba rutoroshye rurimo kubera mu bice bya teritwari ya rucuru mu majyaruguru ya rucuru bivugwa ko intambara karundura yongeye kumvikana mu duce dutandukanye bikaba ibitero bikomeye cyane ingabo za leta y'inkinshasa zirimo kugaba ku barwanyi w'umutwwa m kuabatatu imirwano yumvikanye mu gace ka gashuga karemba utuni uduce duherereye muri u poma ya Gihondo -muri territoire ya Rucuru no dute duherereye. Mu majyaruguru, ashyira uburengerazuba bwa a ya Rubero, niho urugamba ga niho amabombe yacicikanye Iyi mirwano ikomeje kuba, mu gihe ya zishyamiranye e kanye makumya na gatandatu ndetse na Leta iman zari zaremeranyije agahenge nk’uko. bari barabisabwe na leta zunze ubumwe za amerika ku wa gatatu w'icyumweru gishize guhera saa sita z'ijoro nibwo aka gahenge kari kumvikanyweho n'impande ebyiri gusa ku wa gatanu w'icyo cyumweru urugamba rwahise rwongera kuba urugamba amabombe aracicikana impande zombi zishinzanya kuba zarenze kuri aka gahenge gusa aka gahenge nta kw'iminsi cumi n'ine gusa ntikigeze kubahirizwa kuko guhera kuri uwo wa gatanu w'icyo cyumweru imirwano yahise itangira ni imirwano yahise itangirira mu gace ka nyange hariya mu nkengero z'agace ka saa urimo uramanuka ujya mu birombe by'amabuye y'agaciro bya rubaya muri tere twari y'amashyisi n'ubwo biruko ingabo za leta y'icyinjasa zikomeje kugaba ibi bitero zikomeje kwinjira mu bice bitandukanye zikoresheje umuvuduko uzasanzwe zikoresheje imbunda karundura ndere ko e frdc irimo irarashisha imbunda ziremereye kuko imbunda noya e fridec ifite ni eka fote seeni hagati aho abaturage batuye muri ibyo bice barimo kumvikanamo imirwano bakomeje guhura n'akaga gakomeye cyane ku bw'imirwano ahanini irimo irahumvikana irimo irahumvika. batera kuva mu byabo bagahunga batazi n'aho barimo kwerekeza ubu ngubo imiryango itegamiye kuri leta imo irasaba imande ebyiri zihanganye guhagarika iyi mirwano kuko ikomeje kugira ingaruka mbi ku baturage ikomeje gusiga benshi bavuye mu byabo abandi bakicwa by'umwihariko bakicwa n'ibisasu rutura birimo gukoreshwa muri iyi ntambara reka tugaruke ku gitero gikomeye cyane igitero cyari gihitanye wahoze ari perezida wa leta zunze ubumwe za amerika ni igitero donati turampu wahoze ari perezida wa leta zunze ubumwe za amerika yarashwe arakomereka ni turampu wakomeretse ubwo yari mu gikorwa cyo kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu kwa gatandatu tariki n'eshatu z'ukwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri na kane amakuru dukesha washingiton posti avuga ko trump yarasiwe mu gace ka buta hariya mu birometero mirongo itatu uvuye mu majyaruguru ya buta aho yari mu gikorwa cyo kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu igitangazamakuru cyanavuze ko ubwana turamp wahoze ari perezida wa Amerika yarashwe ugutwi arakomereka gusa bidakabije kandi nyuma y'uko yari amaze gukomereka yihise avanwa muri sitade ajyanwa hanze yayo ari nako abagera kuri babiri basize ubuzima bazize iraswa ry'amasasu yari arimo rumvikana muri iki gikorwa cya turampu yari arimo kwiyamamarizamo ibi byamaganwe na benshi ku mbuga nkoranyambaga barimo uwitwa gaburiyeri gefodi yigeze kubaho umudepite wa Arizona akoresheje urubuga rwa ekisi yagize ati ihohoterwa rya politiki riteye ubwoba ntidushidi ntiduhanganishije uwahoze ari turampu uwahoze ari perezida n'abariho kuri ubu ngubu ibikorwa by'urugomo menya ko ibi ngibi ari bibi kandi tubyamaganye mu gihugu cyacu naho uwitwa jason yanditse ku rukuta rwe agira ati igikorwa giteye ubwoba cy'ihohoterwa rya politiki gikorwa mu kwamamaza turampu iki gikorwa kiragayitse nta mwanya gifite muri amerika kandi tugomba kubyamagana twivuye inyuma gusa ntabwo byabujije kuba abakigabye iki gitero babiri bahise bahasiga ubuzima abandi barafatwa ubu iperereza rirakomeje gusa amakuru arimo aragenda acicikana n'uko haba harimo gushinjwa Aha gushinzwa gushinjwa Perezida uriho ubungubu Joe Biden ko na we yaba afite urutoki muri iki gikorwa, nkuko birimo kugenda bitangazwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye by'umwihariko birimo kugaragaza ko Perezida Joe Biden yaba afite ukuboko muri iki gikorwa cyari kigiye guhitana mugenzi we. Ibi bibaye nyuma yuko muri Leta Zunze Umwe za Amerika hashize iminsi habayeho guterana amagambo hagati yaba. bayobozi bombi dereko byabereye mu kiganiro mparamaka cyahuje aba bayobozi dereko ari n'ikiganiro cyatambutse kuri televiziyo nkuru ya leta zunze umwe zaamerika ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye aho byinshi byagendaga bigaruka ku migabo n'imigambi yaba bombi dereko donald trump we yakoresheje imbugo agaragaza ko jo bayiden ashaje akwiriye kuva ku mwanya w'umukuru w'igihugu akabiharira abakiri bato ngo kuko akomeje kugaragaraho akomeje kugaragazwaho agomeje kugaragazwaho ingaruka z'ubusaza by'umwihariko akwiye kugaragarwaho ingaruka z'ubusaza bityo ko akwiye gutanga umwanya abakiri bato bakaba ari bo bakaba ari bo bakaba ari bo bakaba ari bo bayobora iki gihugu nk'uko yabitangaje ku mbuga ze zigiye zitandukanye reka tugaruke no mu burasirazuba bw'afurika aho intambara zikomeje kuba urudaca intambara zikomeje kurushaho kuvugisha abatari bakeya repubulika demokarasi ya congo ya yasabye amahanga kongera gufatira ingamba zikarishye u rwanda bitewe n'ibyo inzobere z'umuryango w'abibumbye zashinjije u rwanda gushyigikira umutwe wa mu makumyabiri na gatatu inzobere za un zivuga ko abasirikare b'u rwanda bangana ndetse baruta abo umutwe w'inyeshyamba za em kab ku butaka bwa kongo kugeza ubu hagati yo muri mata uyu mwaka ngo abarwanyi ba em 23 ntibarengaga magana tatu gusa ngo ingabo z'u rwanda zifite abasirikare benshi ku butaka bwa repubulika demokarasi ya kongo bagera ku bihumbi bine leta ya kongo ihamagarira ibihugu byose bishyira mu gaciro bishishikajwe n'amahoro n'ubutabera hamwe n'amahanga yose gufata ingamba zikaze za politike ubukungu ubucamanza ku rwanda n'abayobozi barwo nta ke leta y'u rwanda yari yatangaza kuri ibi byifuzo bishya byatangajwe na rdc gusa mu gusubiza kuri iyi raporo u rwanda rwavuze ko leta ya congo nta bushake bwa politiki ifite bwo gukemura ikibazo cyugarije uburasirazuba bw'iki gihugu bukize ku mabuye y'agaciro bumaze imyaka mirongo biri mu mvururu z'intambara z'urudaca umuvugizi wa leta y'u rwanda yavuze ko kongo ifite ubushobozi bwose mu biganza byayo bwo guhosha ibi bintu bimeze nabi ndetse ifite ubushake bwo kuba ari yo yakwihagarikira ibirimo birabera aha ngaha ibifite mu biganza <muchinibirubi> bwo kuba yabikemura mu gihe icyo ari cyo cyose yabishakira itangazo rya minisitiri yo gutangaza amakuru rivuga kuri congo yamenyerewe ibyo raporo shyah z'inzobere za un zagejeje kuri perezidansi y'akanama k'umutekano un ku itariki mirongo itatu n'imwe ukwezi kwa gatanu uyu mwaka leta ya congo ivuga ko iyi raporo igaragaza neza ibimenyetso bikomeye cyane ndetse bidashidikanywaho ku bushotoranyi bw'u rwanda igaragaza mu guca ku ruhande ingabo nta guca ku ruhande ingabo z'u rwanda rdf ziyobora uriya mutwe ukora ubushotoranyi ku butaka bwa leta y'icyinjaca kongo inavuga ko iyi raporo igaragaza isahurwa ry'umutungo kamere w'amabuye y'agaciro n'amashyamba riterwa n'umutekano muke yugarijwe ahanini n'u rwanda inshasa ivuga ko iyi raporo yaje ishimangira aho ihagaze ko iyi ntambara ari ubushotoranyi ihanganiyemo n'ingabo z'u rwanda rdf bikekeranywa ko abantu miliyoni eshanu bahunze ingo zabo kubera iyi mirwano naho abandi benshi bakaba barahapiriye itangazoiri tangazo kongo ntacyo ivuga ku gihugu cy'ubugande na cyo kivugwa muri iyi raporo aho inzobere za un zivuga ko uganda yemereye ibikoresho ibiribwa ndetse n'abarwanyi bashya ba m gatatu kunyura ku butaka bwa congo ndetse iga, igashinjwa no kuba abakuru ba m 23 bayikoreramo ingendo n'ubwo bafatiwe ibihano byo kudakora ingendo ari nako mbere minisitiri w'ubanye n'amahanga wa rdc yari yatangaje ko ahangayikishijwe n'ibirego byo kuba ingabo z'u rwanda ndetse n'iz'ubugande zikomeje gutera inkunga umutwe wa m 3 yavuze ko iki kibazo kizagezwa hejuru mu butegetsi bwa uganda a busanzwe bufitanye mu mwanya undi mutwe w'inyeshyamba ufitanye isano n'abiyitirira abasilamu wa edf democratic forci aho ibihugu byombi nubwo uganda itemera ibyo izi nzobere za yuwene zatangaje raporo yo yagaragaza ko ubugande ufite uruhare runini mu ntambara irimo irumvikana muri kivu y'amajyaruguru ndetse na kivu y'amajyepfo iri tangazo rihuriweho ry'imitwe ya politiki ndetse na gisirikare rya fci alliance Foreva kongo na m makumyabiri na gatatu ryasubije iyi raporo ubwo yasohokaga mbere uko itangazwa ku kuma ivuga ko inzobere za UN zakoresheje ibintu ibintu. bikaba bishobora gutakambira guta ishyirwaho ry'amahoro arambye ndetse rikanahakana yivuye inyuma ko nta ruhande u rwanda rufite mu ntambara mu burasirazuba bwa kongo u rwanda rumaze igihe na rwo rushinza leta ya kongo gukorana bya hafi n'umutwe w'inyeshyamba w'abahutu uzwi nka fdrr w'inyeshyamba zikorera ku butaka bwa kongo zimaze igihe zikorana na kongo zishakisha guhungabanya umutekano w'u rwanda ubu ngubu bakaba noneho barimo gufatakanya n'uburundi aho perezida eva w'uburundi na kisekedi bemeranyije ko bazatera inkunga umutwe wose urwanya ubutegetsi bw'u rwanda kugira ngo na bo babahungabanyirize umutekano dere ko fdrr yasize igize uruhare rukomeye cyane muri jenoside yakorewe abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kuriubungubu fdrr ikomeje kwidedembya uko bwije n'uko bukeye ikomeje kugira uruhare mu baturage bakomeje gupfa uko bwije n'uko bukeye kandi bagapfa bishwe n'ibitero bya hato na hato bikomeje kumvikana ku butaka bwa leta y'ikinshasa iyi ntambara ibera mu burasirazuba bwa kongo ikomeje kugia ingauka ikomeje kugira ingaruka mbi ku baturage ingaruka z'intambara hagati ya em n'ingabo ya leta y'ikinshasa zibibasira abasiviri mu bice byo mu burasirazuba bw'iki gihugu ndetse n'ahandi abagera kuri miliyoni ebyiri na magana arindwi mu ntara ya kivu y'amajyaruguru yonyine bavangwe mu byabo n'iyi ntambara ibi ni ibikubiye mu byatangajwe n ishami ry'umuryango wabibumbye ryita ku buzima oms aho rivuga ko muri repubulika demokarasi ya congo abana barenga miliyoni imwe bashobora kwibasirwa n'ibibazo by'imirire mibi kubera imvururu z'intambara zikomeje kwiyongera muri iki gihugu iyi myuzure inkangu na byo byafashe ikindi gice cy'igihugu byangiza ibindi bice kandi nabyo bizana ingaruka mbi ziyongera ku ntambara ziyongera ku ntambara bituma abarenga miliyoni makumya n'eshanu bakenera imfashanyo nk'uko bitangazwa n'iri shami ry'umuryango wabibumbye ryita ku buzima omes iri shami rivuga ko abana bibasiwe kurusha abandi abo mu burasirazuba bw'iki gihugu cya repubulika demokarasi ya congo ndetse nabo mu ntara ya katanga oms ivuga ko bane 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 iyo mibare bene iyo mibare ituma abana bashobora gufatwa n'indwara ku buryo bworoshye iri ishami kandi riremeza ko kubura abana bagera kuri magana abiri barwaye korera cyo muri iki gihugu naho abagera kuri ku bihumbi magana atandatu barwaye iseru avuga ko iyi izim, mibare ishobora kwiyongera kubera ubuzima, ubuzima butitaweho ku buryo bukwiye inavuga ko kandi amafaranga angana na miliyoni ebyiri na magana atandatu z'amadolari ya leta zundi za zaamerika agenewe gufasha kongo agera kuri makumyabiri n'esheshatu ku ijana gusa yamaze gutangwa kandi abafashwa bagikomeje kwiyongera uko bwije n'uko bukeye nshuti bakunzi bacu nkoramutima mudahwema kutwereka urukundo muduha reka nkushimbire wowe wahisemo neza wakanze sabusikurayibu nawe kandi utarayikanda nicyo gihe ngo uyikande ubundi amakuru yacu uyakurikire aho wibereye gatanu kuri gatanu